He shock you. Birababaje kuba ndi igitifu nkaba natanze umudugudu kuhagira. Here life for year you call they give me. Aranyica noneho. Wansobanurira impamvu yatumye ukererwa? Igiti muranyihanganira, ambutiyaje bayanyibaye nyinshi. Utahise wogira ikibanyabiziga? Nyine n'abantu nayo ni ambutiyaje. Si nyine nawe uno munsi ntabwo twakongera gukorana, njye ngiye guhita nkwirukana muno mudugudu. Kiti ntabwo baba bahubutse ko. Ntubuka mu biti, umwanzuro namaze kuwufata. Utu koko nitwo tugiye gutuma uhita unyirukana? Ukururuza ingeso nini se, njye nakwirukanye. Rwose gira ukuntu wigenza. Nakwirukanye, simburana nawe, nakwirukanye. Undi se niwo wirukana uri gitifu, ntabwo aribyo rwatuma unyirukana ngiye mu mudugudu. Ariko nakwirukanye, nakoresha uburyo ubwo aribwo bwose abaturanyi bose bakwanga. None se ino video buno wari uri Bari gutebya, bari gutebya, bari gutebya. Njyewe rero gitifu nuko utanze mba narakunetse. Njye se we nakwirukana, bari gutebya. Wanyirukana ute? Sinzi video. Reka mpita ndi nyishyira. umunyarwanda, oya, jya gushyira video hanze nawe, oya, si byiza. Zifite. Erega umunyarwanda mwiza n'utebya. Gutebya rero ntukaze ubinereza, ni gute kukubwira gitifu? Ariko reka nkwereke, imikorere yahindutse. Yahindutse gute rero? Rero ntabwo tuzongera kwakira ibibazo by'abagabo. Gute? Ni abagabo bajye babyikemurira ku giti cyabo. Hanyuma se abagabo nta bibazo bo bagira? Babigira, ariko bajye babikemura ku giti cyabo. Ubwo ushatse kuvuga ngo tuzaba tubikemura abagore gusa? Yarati ifu nawe mba nayikura ura, ni ibyo bintu ari byo koko? Atari byo se, ahubwo ahatari byo ni hehe? Nanjye se ko nyeganyega nzajya nisasira? Iyo ukunda duhuza imyanzuro. Ubugore bw'iyi minsi ngiye kumura nijoro mwaka ibintu ukanga unaniwe. Ariko koko narubu. Ndakujyana ku kigo, ndakujyana ku kagari. Mu myaka ibintu se iwacu ntibakuzi, ntabwo wigeze uza kunsanga. Ubwo ni hagati, ntabwo duhurira mu kabari turi twaje. Ndumva none wowe wagize Imana ndagukunda. Ndakujyana ku kagari, ndakujyana ku Umupapa kagari. akubonye nuko kuntu umeze. Ahubwo se kino cyangwa yagikura, kino cyangwa yagikura he? Nimba Ndaje ubishaka kukureba ku tugende. kagari. Tugende. Tugende mudugudu. Yesu bose bakemurira. Ibirego by'abakobwa gusa, ariko igihe bajya banatwishyura bakaduha agapfuye. Ntabwo ari keza. Njye uba uvuga ibintu by'ukuri cyane, byo ku isi babyo byibagirwa. Kubera iki? Yahuye ubwo se? Ngwino, ngwino. Turi Ngaho ni muyobozi. muraha ibiki? Twavuga dore uko gisa, ubu usenya aka kagari wakongera ukakubaka. Uze kuba nkomanzi rimwe gusa nibyo mwavuga ngo ni ikibazo? Ibisore nk'ibi bigiye Ndumva kuzajya bagiye tubikura mu kubigira kagari kacu. intambara. Tugiye kubigira ikibazo rwose ahubwo. Si uyu gusa n'umugore we. Ubu se ahubwo bya bindi twavuga turafasha nde, tureke? Ariko byanga byakunda dufite uwo dufasha. Uyu mukobwa mpamvu nakuye umugore wanjye. Ibyo bibazo byawe ntabyo dukeneye. Yesu! Tubyumve ibiki? Muceceke mubanze mwumve ikibazo. Gitifu Iyo nako uyu iyo mudugudu tugeze akunda gutera. iyo tugeze mu gikorwa, namubwiye ati dukoreye agapiya, agahita agira. Agira ute? Akabyanga nyine, kandi nanjye. Byanga se? Byararimye. Ariko reka mbanze Ushaka Ushaka kuzana kuzana undi mugore hirari wowe. Uno mugabo aranyaka ibintu, ntabwo iwacu bamuzi, ntiyigeze aza kunsaba uko Nari dukora. wake. Yesu ntukabimuhe. Ko tubana. Reka nanjye. Ubundi njye reka nkwereke, reka nkwereke, njye niwe najya mbere. Yaraje yemera ko tubana kandi. Njye niwe najya mbere gitifu. Ugomba Kababwira. kujya ahubwo. Iki kintu cyakujya hejuru ariko. Kirava hano ikibazo cyawe. Ntabwo ari. Ariko ndava hano gikemutse, ndava hano gikemutse, ndava hano Ushaka gikemutse. kuzanira ari ku mwana w'abandi. Si uwanjye, si Wowe se waramukoye? Ntabwo Icyo kibazo ariko ni ndenda uramukoye. Ndenda kumuka. Ariko giti turi gutinda mu magambo. Ariko ni umuhungu nanjye ahe wese ubu nagukundiye ikira. Wikirushya, wikirushya, wikirushya. Ubu n'umugore ushaka umukorera iki? Oya, oya, iki kigabo. Ubundi ku kigabo, ibigabo byose bifite ibintu. Cyatumye ndijimanga. Hafi wenda mwamukiriya ni nko muri gereza, akabanza kumva ko umukobwa batapfa kumufata uko babonye. Cyumvikana. Oya, uyu Ikibazo cy'ikibazo. Oya sheri, sheri. Ajya nagukubita, ajya nagukubita. Aranankubita. Sohoka mu kagari. Genda. Mu kagari. Security, security. Sohora muntu. Twongeye kumubona, twongeye kumubona. Ureba he? Ko kareba. Mada wituza, ikibazo cyo turagikemura. Nako twagikemura. Bagikemuye. None se duhe mada turabira mwahora. Ubu murifuza ko mbahemba? Gukemura ikibazo cyawe cyarakugoye se? Mbese nyine, hari turi ahantu heza se tumeze nka kiriya. Eh, ubwo murashaka n'iki neza? Uyu mudamu aba yabyumva. Urabona wabanza gitifu njyewe ntari bino. Hano mu kagari harimo Eh, Kagari he? Giti, harimo giti. uburiri. Ntari ntari. Yagapi, yagapi. Ngenze nari kubanzaho, nari kubanza. Ariko nta kibazo, nta kibazo. Ariko se sekirite, umugore wanjye, umugore wanjye, umugore wanjye uriya munyago wo mu sekirite, sekirite we nayo Imana izabikwishyura. Ntabwo uratoza gufunga ariko ngo tugende. Harya ngo tugiye? Tugiye ku kagari baduhe gatanu. Gatanya se ubundi kare kose ko wankunze, ubundi kutanyitegereje mbere yo kujya kuyaka? Ariko tugende baduhe gatanya kuko maze kukurambira. Wankunze ndi iboga. Ibogari wari ibogari, ariko ubu reba n'ipantaro y'ikigukwirabura. Si imihangayiko yawe, si imihangayiko yawe se? Gusa nzajya musiga mu rugo, nkaza nagera hirya nkahita musanga mu kabari. Uri iki? Uri marayika? Uri imbeba? Uri inyoni? Nk'inyoni. Jya imbere tugende, jya imbere. Bitwaye iki se? He shock you. You don't know. You don't know why it's going on. Umuntu arajya atekera agatanya ukaza umuhagarara imbere nanjye. Gusa ubu ni ubwa mbere duhuye, ariko ukuntu Ntabwo wamenya umubabaro umuntu aba yifitiye umugore we, amusiga mu rugo, yagera hirya akamusangana n'ibindi bigabo, yagira ngo agiye kwambagana nawe ukaza witambika imbere Aho se y'abantu. nawe ibyo bikubaho? Bitambaho se? Ntabwo ngiye kwaka Ese gatanya. utari byo mu mudugudu Ariko ugenda? abagabo mwagiye mureka kwigira ba nyamweru. Mweru. Nta n'isoni. Kano kagore karakunaniye. Ubwa mbere, umva, reka tega amatwi wumve. Ubwa mbere nkikimubona yisiga fondeti, yitera bya bintu byo hano ku maso, reka sinakubwira, none ndebe. Hanyuma siyo mbyiteye. Noneho njyewe uzi umugore mfite, wagira ngo yarandongoye, ndakwangiye. Bataturongora se, asigaye nsererezaga ipantaro ntikimfata. Dore ahantu nsigaye nyenyerera ipantaro kubera gukora iki? Ese wareba, tuvuge ko nishimye, tuvuge ko nishimye. Nta kibazo, gatanya tugende tuyake acukwe nanjye kurwanya. Tugende. Ahubwo Bayiduhe. none mbanje Shavuga vuba. nyamanga ibintu nk'ibyo kandi nawe Ibyo twibitindaho, uburyo twibitinda. Mungira inama yacu. Dusanze nta muntu uri ku kagari Wangira inama. wambona. Ntabyo nigera ngira Tugende inama. baduhe gatanya. Ariko Uyu nguyu wowe mwihorere. ushaka- Gatanya. wowe ushaka- Ashaka gatanya. Utankubitira umugore duhuriye mu nzu, ariko nyumvira ibintu utangiye. Watebya, ariko ubundi reka nkubaze sha yuko ubundi buriya njye narakubwiye. Oya, wamaze igihe. Tena- Gatanya ndakurangiye. Njye naragukunda, nta kibazo tujye kuyaka, ariko njye naragukunda. Ese ziti Aho neza wa mugabo we, mbona usa n'ibibazo. Erega nta n'isoni. Va mu nzira. Wanshuje madamu. Twigirire. Ubu ni umuco koko. Va mu nzira. Va mu nzira se. Witonde di. Nitonde se nitonde? Sekiri, waduhaye inzira batagukubita. Iki gihe Shashi. harya ubu ngo Shiguka mu nzira se. ni imanza mbonezamubano. Waduhaye inzira batagukubita. Waje tukigendera. Uburinganire bw'iki gihe. Yewe bwana muyobozi. Gusa tutiriwe yatwiye. None se si n'ibyo byose mushaka icyane? Gore nababwira. Gatanya abasi ubusezeranyije ejo bundi. Uyu mugore rwose. Umugore ibiki? Iki kigabo ko kigaragara nk'ikiboko? Ni nacyo Reba kiri mu runo. mafuti. Ni nacyo kiri mu mafuti. Noneho do. Muyobozi, njye ntabwo ngenda, ntabwo ndi ikiboko. Tutarumva ikibazo cye dushaka kwagikemura. Uyu mugabo nta kintu kizima yavuga. Uyu mugore ararengana, ararengana madamu, nabibonye. Wowe ushaka gatanya ejo bundi musezeranye? Iki wababwiye? Iki kigabo cyo kiri mu mafuti. Niki ahubwo do muduhe gatanya kuko ndambiwe kubana nawe. Njye ntacyo navuga. Njye ndabona nta kiza, ariko nta kibazo bibavuga. Reka mbereke. Byagenze ubu. Byagenze ubu. Uyu mugabo kijya mu kabari kigataha saa 6 z'ijoro. Ibyo nababwira. None ari kumwe n'indaya. Kandi nari ibogari. Muri boga ese bivuze iki? Eh, Kuko wowe. atari boga ni hehe? Wowe uje kureba. Ngeje kurega umugore wanjye. Njye nagiye guhaha, navuye ku kiyede, njya no gukora igikarane, muzanira amahaho. N'ubundi ibyo ngibyo niwe wagakwiye kubikora. N'ubundi ibyo ngibyo niwe wagakwiye kubikora. None uragira ngo uno mugore ariwe ubikora? Yego. Ntukibere ikigoryi nibyo nawe. Wajyaga ajya kwirirwa afata ifuru. Nabikoze, maze kubikora dukubitanira mu nzira, none hari kugenda nari mbimusigiye mu rugo n'inyoni. None nicyo gishaka ngo mutandukane? Umukozi ndi umukozi we. Si nk'ibyo byose washatse umugore ubundi ukoresha umugore mwiza nk'uyu. Umugore ukoresha umugore mwiza nk'uyu nguyu. Ukoresha umugore mwiza. Ariko n'uwanjye, n'uwanjye ni Wari wase bivuga kumukoresha nk'ipfunda cyangwa Inkwano nahaye iwabo zingana iki? azisubiranye se? Umwana se? Wasanga ari n'agakakamwe n'ukuntu umukobwa ari mwiza. Nibyo nanjye nigeze. Uyu nguyu inka yayirekura ibona. Reka Yinjira rero hariya. tubyoroshye, reka tubyoroshye. Ubundi ukimara kumenya ibintu byose wakoze. Uyu mugore ni mumubaze icyo ashaka. Oya, ukimara kubimenya. Nakora iki se umugore ampinagira mu nzu akenda kunyica? Kumubeshyera uko bigaragara umugore. Ntiyapfuye umusatsi, ubu se nari mfite umusatsi ungana Ubundi wowe nta nzoga uyu abasilamu ntibagurisha imogi. Inzoga zaramwishe do. Kandi mbere Ibyo bimaze yari anywa inzoga. Arabizi ko nari Iyo ibogari. umuntu amaze kunywa inzoga rero akora iki? Bakubita umuntu ntabwo byose. uzi ibisebe mfite. Ahubwo Njyene duhamagare ntabwo bacira ugihamagara mu kanya, reka tubanze tumekinge, tukore irindi perereza. Kandi iperereza twanje kurikora n'ibimenyetso tubifite. Ahubwo si ubu Ikigabo kimwe. Aba bishyura umutekano se ibishingwe wa? Iki kigabo ntabwo icyo uzi ni ukwirirwa uyajyana mu nzoga nta n'isoni ndetse no mu ndaya. Ese ko umugore wanjye nawe aba yagiye? Ngiye kudidimana. Uri yagiye ngo umugore we. Yagiye uragira ngo Iki kigabo kigiye. Iki kigabo kigiye. Ni mu kijyana. Muryango. None se wambabariye madamu, wambabariye, wambabariye. Nanjye nasabye imbabazi. Rero se ugeze imbere ahantu Ukuntu mujyana kuri polisi. Oya, oya. Ariko na madamu yambabariye. Ntabwo kubabariye bakujyanye. Tumujyane. Tumujyane. Barajyanye madamu. Oya, oya. Tumujyane nawe, tujye tumujyane. Tugeze kuri RIB we. Madamu bajyanye. Bakujyane. Madamu bajyanye. Ubu kijyanye, ukijyanye, ukijyanye cyacu gikubita. Reka ngende. Genda se. Sarara hano mu kagari urabona uko bimeze. Njye nari mushyizemo uruki nuko. Wagiye se? Sohoka. Madamu. Yizi uri he? Madamu. Ndahombye we, mu madamu wanjye baramujyanye koko. Yeah, wibuke gukanda subscribe kuri Filimoni Comedian, turabakunda cyane.